iyo komite nyobozi iyoborwa na perezida. Perezida ashobora kugira impamvu zituma yegura. Iyo yeguye asimburwa na vice perezida wa mbere. Muri Rayon Sport baba umwanyi bajya bavuga bati Rayon Sport burya wabura nibyo ukayisuhuza nta wamenya, ariko Rayon Sport si no kuyisuhuza gusa, kuko Leonidas uyu munsi abantu baribaza bati ukwakira twakugezemo, ukwa cumi tukurimo, ariko se abantu bazaguma mu byo kuvuga ngo abasaza b'ikipe, abantu bazaguma mu byo kuvuga ngo make ngo yatuguwe naba Roger arimo arakora wenyine, vuga ngo bazaguma mu kera gati niko babyita, bazaguma mu rungu bangabo, kuko uko byagenda kose Rayon Sport yatsinda cyangwa se yatsindwa, nyuma yaho Uwayezu Jean Fidèle agende Rayon Sport igomba kugira umuyobozi kandi mu buryo bw'officiere, yego, kuko nibi bya Roger ntibiraho ngaho nyine arahari nk'umuntu wari wasigaye twari twarabwiye ko yeguye akongera bakamugarura asabwa kugaruka, ariko se bamusabye kugaruka barumva ko Rayon Sport izamara kwa cumi na kumwe kwa cumi n'abiri ari Roger witwa ko ari gukora. Uyu munsi nta wabura kuvuga ko Rayon Sport iri muri dilema, barakubwira ati abasaza yego barategura, ariko barategura batabyemerewe cyangwa se reka mvuge n'ubufasha ikipe nabo nibabakorera bushake, ubundi uko bari gukora ni nk'uko bariya bamuvunye uko bari gukora n'abandi n'abandi, ni nk'uko Faustini bavuga batari ku Faustini wamuremere wakandira akanyenyeri Faustini, iyo special nayo uko ikora ntabwo nta murongo ubuyobozi buri guha ibintu cyangwa se ntabwo uyu munsi na Roger winzi bacyuho uraho ngaho, ahubwo munywanyi wanjye ubungabo bagashahara akabaza ndemwe ukabyara mwavuga Roger ndahenda nshaka guhembwa uba abakinnyi nabo agashahara uwo bakabaza uretse nyine kumva ngo Roger ariho, ariko nabo tutabeshyanye uwo babaza agashahara ngo bahembe ninde se, burya ibintu byose bibazwa umuntu perezida w'ikipe mu gihe ariko nabwo babigize reka nabwo uburyo babigizemo nabwo Faustini nabwo ntiburi ofisi niba ntabwo buri abo ofisi ijana ku ijana yaba uko Roger ari mu mwanya uko abo abo bafana bari sport bayifasha yaba abasaza yaba izo za special team ntabwo ari ibintu bifite umurongo ni Rayon Sport iri muri dilema ni kwidebruya ni kwagite ni debruye vuba. Ubwo rero ku murongo wa telefone ndabona turi kumwe n'umuvugizi wayo Ngabo Robin, reka tumubaze rwose bihagaze gute kuri ubu ndetse n'ubuzima bw'ikipe muri rusange. Ngabo Robin waramutse neza? Waramutse neza Isibo, mwaramutse neza mwese, tugwaye ikaze mu kiganiro Isibo Sports. Murakoze cyane. Ubu uri umuvugizi w'ingabo zitagira umutware sha? Bon, mbere yuko tumubaze ibindi bibazo banza ngize amahirwe ku kumva amasegonda make mbere yuko mukinyakira, yego, reka mbanze ngire bimwe nyomoza. Uranyomoza? Ngiye kunyomoza bimwe mu byo muvuze aka kanya muri aya masegonda make, muri aya masegonda make maze ndi ku murongo mutaranyakira. Ubuyobozi bwa Rayon Sport bufite kuko ari umuryango bifite amategeko shingiro, amategeko shingiro y'umuryango wa Rayon Sport ateganya ko buyoborwa na komite executive cyangwa se komite nyobozi. Iyo komite nyobozi iyoborwa na perezida. Perezida ashobora kugira impamvu zituma yegura. Iyo yeguye asimburwa na vice perezida wa mbere. Vice perezida wa mbere yaba adahari agasimburwa na vice perezida wa kabiri. Bivuga ko Rayon Sport ubungubu tuvugana ifite umuyobozi. Muri muranyumva neza? Turakumva neza cyane. Yego, Rayon Sport ifite umuyobozi witwa Ngoga Roger, niwe muyobozi wa Rayon Sport. Ntabwo ari ikipe idafite umuyobozi, yewe kandi muri komite executive muri bane bari bayirimo byibura kimwe cya kabiri cyabo barahari, kuko hari na Olivier Rubangura, ni abayobozi babiri barimo bagenga cyangwa se bayobora ikipe ya Rayon Sport muri iki gihe. Nta nubwo twanavuga ngo ni komite y'inzibacyuho, oya, si komite y'inzibacyuho, kuko ntabwo batowe nyuma yuko umuyobozi wa Rayon Sport yeguye, ni abayobozi bayoboranaga nawe ubu bari gufatanya. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, yego, arimo uvuze ko uburyo ikipe irimo ihabwa inkunga ari uburyo budafite umurongo cyangwa budasobanutse. Sibyo, kubera ko umuyobozi bwa Rayon Sport nk'umuryango udaharanira inyungu bugendera ku bushobozi cyangwa se butungwa n'abanyamuryango. Abanyamuryango ba Rayon Sport ni za fan club. Za fan club zibamo abantu benshi. Muri abo bantu barimo badutera inkunga, haba bayoboye Rayon Sport mu bihe bitandukanye, haba muri special team, haba na za fan club ubwazo, abo bose ni abanyamuryango ba Rayon Sport binyuze muri za fan club kuko bafite aho bahurira. Ikindi, abo bantu kuko ari abakunzi ba Rayon Sport, nta hantu urukundo warupimira. Umuntu wese ukunda Rayon Sport yemerewe kuyitera inkunga,
niba na mutagazaje muri kumwe akaba yumva yifiti ubutima na itera inkunga niba na Sahari na abikore uwumva afite urukundo rwa Rayon Sports ho ruva rukagera akaba yumva ari inama y'ibitekerezo cyangwa y'ubushobozi yatanga na abikore si ibintu bidafite umurongo ni ibintu bibi byamanye umurongo kuva muri 68 Rayon Sports itungwa n'abakunzi bayo kandi birimo birakorwa kuri iyi nshuro ubu muri aka kanya uratabaza abakunzi ba PR aho bari hose bumva rwose Rayon Sports ibabaye nibatabare nibakanda akanyenyeri uratabaza ntabwo ndimo ntabaza ndimo ndibutsa abakunzi ba Rayon Sports aya bakunzi ba PR bose nabagarutseho kereka niba muri mwe abo mvuze hari umukunzi wa PR akaba ari cyo kibitse aramutse arimo se we agakanda akanyenyeri kakwanga kugenda ndibutsa abakunzi ba Rayon baba babizi hari umusaza witwa Jean Lambert Gatare ujye uvuga ngo Rayon Sports ni abafana ba Rayon Sports ni intingingwa si ibyo gutabaza cyangwa kwinginga bakora inshingano zabo mu gihe cya nyacyo ntekereza ko ubu tumeze neza nta kibazo aha Ngabo Robin urakoze kubishyiraho umucyo ariko zimwe mu nshingano z'abayobozi siri tu wenda kunavuze ko banamazemo igihe harimo no gukurikirana ibibazo by'abakinnyi bya mikoro uyu munsi twavuga ko aba bayobozi bahari uyu munsi izo rokritoma zagiye zivugwa ibyo by'imishahara rero ni dasi yari na tangiye yibaza ati se mu mwanyi wo muvugizi Ngabo Robin agashahara we arakabaza nde ibyo bibazo byose nibirimo nibiri financiere ubuyobozi buriho uyu munsi burabikora cyangwa nicyo twumva ngo abantu bafokasinze kuri matche bateguye gasogi bateguye Rutsiro barategura peri izo activite zose zireba administration barimo barabikora umunsi kundi murakoze cyane reka mbabwire akantu kamwe koroshye ibibazo bya mikoro biri muri Rayon Sports dukwiriye kubyagura yego gihe mbugira Rayon Sports nk'umuryango ntago ndi bugiye gupointing n'imiryango bitaba bya bindi mujyamo uduserereza iyo mutubaje ngo kuki tutahembye tuvuga ngo n'abandi ntibarahemba yego n'uko ariko ni ikibazo cya mikoro rusange kiri mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ntikireba Rayon Sports gusa ariko reka mvugire Rayon Sports yonyine Rayon Sports ifite ibibazo bya mikoro kandi si bishya ibibazo bya mikoro uko dusanzwe tubikemura n'ibindi niko tuzabikemura cyangwa se niko turimo tubikemura nugura nk'abareyo tukishakamo ubushobozi ubundi tugashakisha amafaranga yo kwishyura za recruitment yo kwishyura iyo mishahara n'ibindi byose ntabwo nabeshya ko ibibazo bya mikoro muri Rayon Sports bidahari birahari ariko birimo birashakirwa umuti n'ubuyobozi buhari kandi mu buryo bwihuse reka mbahe urugero mu bibazo by'imishahara murimo muvuga bihari muri iyi minsi muri iki cyumweru mbere yo gutegura match ya APR mu gihe turimo dusubukura imyitozo abakinnyi abakozi ba Rayon Sports barimo barashakirwa umushahara byibura umwe ni ukuvuga ngo bari bafitiwe umushahara w'ukwezi kumwe w'ikirarane ariko turimo twinjira mu kundi mbere yuko biba meza bihagomba gushakishwa kwa kwezi kwashize tukabanza kugashyirwa ku murongo abakinnyi bakaba motive si uko banze kwishyura umushahara ku itariki ya mbere ya buri kwezi ahubwo ni uko ubushobozi butaraboneka uko bwakabaye ariko harimo gukoreshwa imbaraga zose zishoboka gukubita inzi ibipfunsi gushakisha ubushobozi mu banyamuryango ba Rayon Sports mu bakunzi bayo ariko no kugushakisha mu bafatanyabikorwa ntimutangazwe no kubona hari abafatanyabikorwa bashya twungutse mu gihe gito kiri imbere ibyo byose birimo birakorwa n'ubuyobozi buhari kugira ngo ibibazo bihari bibanze bishakirwe umuti bityo rero ni batse uzumva ngo turimo turategura amatsi umuryango wa Rayon Sports igikorwa cyonyine ugira ni ikipe y'umupira n'amakipe y'umupira w'amaguru yego inshingano zonyine dufite ni izo gutegura imikino y'umupira w'amaguru kuba iyo mikino irimo itegurwa ikanagenda neza ni byiza mu cyiciro cy'abagabo n'abagore ukwezi kwa cyenda gusize dutsinze imikino yose twakinnye ibyo bibazo bya mikoro bihari ariko bikaba birimo bishakirwa umuti rero muri Rayon Sports turi amahoro rwose niyo mpamvu bitari ugutabaza oya si ugutabaza ahubwo ni ukwibutsa abareyo ngo n'ubushobozi bwawe ube hafi ikipe yawe hanyuma Ngabo turi mu kwezi kwa cumi ari nako nubwo umuyobozi wahoze ariyobora Rayon Sports retired captain Uwayezu Jean Fidele yasezeye ariko twari mu kwezi n'ubundi gusa naho kurangiza manda uravuze uti hari uyu Roger ndetse na Olivier uti baracyasira ubuyobozi kuko nibo bagomba kubusigirwa ariko se mu kurangiza manda mu gutegura inteko rusange byo biri gukorwa gute ko n'ubundi manda y'ubwo buyobozi yakagombye kubirangira muri uku kwezi imyiteguro iteguye te bimeze bite
murakoze cyane nkuko natangiye mbibabwira umuryango wa Rayon Sports ufite amategeko shingiro statut afite icyo ateganya kubijyanye n'inama y'inteko rusange irimo n'amatora Rayon Sports yabonye ubuyobozi ifite ubu ngubu ku itariki 22 n'enge z'ukwezi kwa 10 mu 2022 iyo komite ihabwa manda y'imyaka 4 iyo myaka 4 irarangirana n'uko kwezi kwa 10 nkuko murimo mubivuga muri ayo matariki n'ubundi statut iteganya ko inama y'inteko rusange itumizwa inama y'inteko rusange isanzwe itumizwa icyumweru mbere iminsi 7 mbere rero komite nyobozi ikaba ari nayo yitumiza komite nyobozi irahari komite nyobozi ihari n'ifite inshingano zo gutumiza iyo nama y'inteko rusange ariko kuko hataragera ntabwo irarenga ntabwo turatangira kuvuga ngo ko iminsi yagiye haracyari kare ubuturi ku itariki ebyiri byibura kugera ku itariki 25 ubuyobozi bwa Rayon Sports buhari uyu munsi buzaba bukiri mu minsi ya manda yabwo ku buryo igihe icyo ari cyo cyose manda ya inama y'inteko rusange isanzwe yatumizwa kandi tuzabibamenyesha igihe cyabyo cyageze ubu ntabwo haragera dusoza mbere yuko tukurekura watubwiye ko bimwe mu bikorwa by'ikipe ari ikipe y'abagabo ndetse n'iby'umuryango wa Rayon Sports ni ikipe y'abagabo n'ikipe y'abagore uyu munsi ikipe y'abagabo bimeze gute turi muri Treve International ikipe y'igihugu irimo hari n'abakinnyi mwohereje mu makipe y'ibihugu atandukanye muri Rayon Sports bimeze gute mukomeje imyitozo hari imikino ya gicuti itegurwa gahunda programme imeze gute kugeza igihe shampiyona izagarukira murakoze cyane turimo turabara iminsi 17 uturutse uyu munsi kugera ku munsi tuzakinaho n'ikipe ya APR Football Club ni ibyumweru bikaba bibiri gusa ntabwo ari byinshi ikipe yacu yohereje abakinnyi 8 mu makipe y'ibihugu harimo 4 bagiye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagabo bakubwo ni inkuru harimo 2 bagiye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'ingimbi harimo na 2 bagiye mu ikipe y'igihugu y'u Burundi inamba mu rugamba kubw'amahirwe abo bagiye no mu ikipe y'igihugu y'ingimbi Cindy Paul Jesus ndetse na mugenzi we Pascal Iradukunda kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Under 20 nabonye babaye na selectionne mu ikipe iribuze kujya muri Sekafa twababwira tuti felicitation abasigaye barakomeza imyitozo uyu munsi bari bahawe ikiruhuko cy'iminsi 3 bakaba bari bukomeza imyitozo uyu munsi ubwo iminsi 3 yabazwe ku cyumweru ku wa mbere no ku wa kabiri baratangira imyitozo uyu munsi yo gutegura match ya APR Football Club iri ku itariki 19 ni match tugomba kwitegura neza kandi dufite ubushobozi bwo gutsinda izabera muri stade Amahoro ku isaha y'isaa 12 ku itariki 19 turatangira urugendo rwo kwitegura uyu munsi hanyuma ku cyiciro cy'abagore turatangira shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda muri iyi weekend aho tuzakinira match ya mbere kuri stade yacu yo mu Nzove hariya mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Nzove aho ngaho niho tuzakinira match yacu ya mbere muri iyi weekend ku isaha y'isaa 9 twarabisabye abakobwa bacu hari ukuntu Rayon Sports yaje guhindura ibintu byinshi mu mupira w'amaguru w'u Rwanda abakobwa bakinaga za saa 6 saa 7 saa 8 ariko twe twasabye ko match zacu zaba saa 9 dufite ikibuga cyacu nta mpamvu yo kujya dukinishwa za saa 8 saa 7 abana b'abakobwa bagakina ku zuba ry'impanga bagabo kandi bishoboka ko bakina ku masaha aborohereza match ni saa 9 rero nuko nguko muri ekipe yacu bimeze ubuzima burakomeza nk'ibisanzwe Kabora Beni tugushimire ku mwanya duhaye hano hari kamarito nabitewe nuko uvuze cyane kandi ukavuga neza rwose ukabitotora udategwa rero ni dasi cyumvise neza yaravuze none dasi arakubwiye ati dufite kamarito na hano ndakakwemereye rwose kuko ntuteze ariko nubwo akanyemereye burya nabavandimwe nje nahitamo kanaga ahubwo nje nkakugurira kamarito na tukajyana nje ngo byose ni iby'umugabo umwe urakoze cyane rero Robin Gabo akaba ari umuvugizi wa Rayon Sports barabiringanije rwose barabiringanije ku kijyanye n'amafaranga ngiye bujyana sitisigomba kugira umuntu nk'uyu oya ahubwo basaza dore ngo araho atubundikiranyijemo neza basaza ba Rayon Sports ni mukanda akanyenyeri uyu muvugizi azi kuvuga neza basaza ba Rayon Sports ni mukanda akanyenyeri rwose harya nimero irayizi abasaza ni mukanda akanyenyeri bose barayizi none se amaze igihe muri Rayon erega ubu nabo bari mu mukinnyi wa wundi nyamara institusi ayirwana ubu nabo bakinnye ubu ngubu burya ayirwanaho kukantu yego ni umwanya yaduhashye ariko kuri ibi by'amatora Leonidas uyu munsi twakabaye dufite icyerekezo tuvuga tutese hariho komisiyo y'amatora
jewe ugatangira no kumva n'utunama nama tw'abantu ushaka kuyobora byenda bwira abantu mafani krebe cyangwa se n'imigabo n'imigambi nkuko reka tufate nkuru rugero wenda bavuga ati abasaza bari gukora yego ntiwamenya muri abo basaza uri gukora cyane ninde kuko ubundi yo nkuko amatora nyine ari gutegurwa hari umuntu uri gukora kurusha abandi ndetse bikanamenyekana uri ku ruhembe atanga amafaranga yigaragaza ariko biracyari muri bya bintu bya ka group bivuga ngo basaza special team amafan club nubwo ngo nta muntu uri ikindi ibyo byakabaye yego uvuga uyu munsi hakabaye twumvise ko hari ubugenzuzi bwagiye gukorwa na ministeri ya sport ifite ikibazo mu nshingano zayo cya Rayon Sport kimwe na RGB bakabaye byibuza bamaze kubaha umurongo bavuga bati abemerewe gutorwa naba ese stati y'amategeko ko menshi muri reyo bifuje ko yahinduka ese mwakwemererwa kuyihindura uyu munsi bakabaye babaha umucyo ariko amakuru mfite ariho ivumbi ariko ririho ariho ivumbi bantu mubyumve neza ariho ivumbi bivugwa ko cyangwa se ibyo bivugwa ko muri iki cyumweru ariho byakabaye birangira abo bantu vuze cyangwa se abafatanya ibikorwa bavuze aho ngaho byo byaba ari byiza ariko ariho ivumbi tansiyo ntabwo uyahamishije ntabwo nyahamishije na kwiza bikavugwa ko muri iyo opsiyo ngo ihari ariko bashobora gushaka abunganira Roger bagakomeza kuraninga Rayon Sport kugeza mu buryo bw'inziba cyo niba ari ko umuntu yabyita ariko inziba cyo ntabwo ari nini niba ari tariki ya 24 z'ukwa 10 oya ariko bashobora manda y'iyi komite iriho oya bashobora kuyizarangira oya bashobora kubarenza igihe cya manda yagenwe bakagena ikindi gihe kibarenza kubera ko wenda gutegura amatora cyangwa se gushaka abazayobora Rayon Sport periode ihari uyu munsi dufite igihe kingana n'ibyumweru bitatu hafi bine kugira ngo tugere kuri iyo tariki ya 24 ibyo byumweru bitatu ntibyoroshye ko ibyo uvuga iki cyumweru kirangiranye n'iyo ministeri ya sport na RGB batanze umurongo bakavuga bati mwicare mu muryango wanyu muhindure nuwo ni umurongo ariko ni umurongo ni umurongo umwe kandi ngo ni umurongo utari bugire kinini ufasha n'umuntu uganisha hahandi ariko hari igihe bavuga bati ikibazo umaranye imyaka ine ni ikibazo kimaze imyaka ine si cy'uyu munsi ni ikibazo cyaturutse 2020 byakoro ntabwo byakugora gusobanura ko ugeze uyu munsi utarabasha kuvuga ngo abemerewe kuyobora Rayon Sport naba amategeko yanyu muyakore muri ubu buryo niba ikibazo cyari gihari cyarakemutse ugiteza ikibazo nakirwe ku ruhande n'ubundi niba hari abajya ku ruhande bajye ku ruhande rero ntidasinekereza ko ibyo wabikora ari nacyo abantu bashinje Jean Fidele bavuze ngo byari byoroshye ko iyi komite mbere y'uko iyi sezo itangira yashoboraga kuba yabaza igatanga umurongo ikavuga iti ntidutegereze umunsi w'amatora ko n'ubundi ugiye muri ibyo by'amatora ufite na shampiyona hari byinshi bipfa hagati muri ikibazo Faustin wowe utari kumva ni ukuvuga ngo iyi Rayon Sport uko ndi kubona bashobora kuba bashaka kuyifata bashaka kubikora n'ubundi nk'uko babikoze muri 2020 nk'uko wari ubivuze bishoboka kuba badashaka ko hari umuntu ubaho ngo akorerwe kampanye elektorali niba ariko nabivuga kampanye elektorali abantu bavuga bati njyewe ndatora muvunyi njyewe ndatora ariwe nidasi ubwo ni umuntu uri gukorerwa kampanye agatangira nyine nk'uko akaba yanagura n'imodoka bya bintu mbese byitwa amatora bashobora kuba wenda atari byo atari wo murongo bashaka kubiganishamo bakavuga bati umuntu uzatorerwa kuyobora Rayon Sport nk'uko bakunda kubivuga bati ashobora kuzaba ari umuntu wiviriye muri Minagri ashobora kuzaba ari umuntu wiviriye muri Ribuse muri tubura imbuto rabu rabu ariya ni tubura imbuto harya niyo yagiyemo za izari niyo yagiyemo za izari zabaye rabu akaba yiviriye nk'irubona hari turi hafi y'inyanza ni umwe muri tubura imbuto ni nabo bama mu bworozi byari ni nabo se waya niyo hari ikindi kigo hari tubura umusaruro mu by'imbuto uwo muntu rero akaba ariwe bashobora kuzazana bagakora inteko rusange nk'uko bayikoze y'ubushize bati ngaba bakandida pya Leon Dasi ariya niwe muramutora kuyobora vice perezida we Faustinho muramutorera kuba umunyamabanga cyangwa se umubitsi bakabikubita ngo rero Leon Dasi aho byaba bigana n'ubundi ushobora kwisanga waguye mu kibazo nk'icyo ikipe imazemo imyaka ine ariko nanone ese niba ubona Leon Dasi byarakemutse uyu munsi reka dufate urugero muri icyo gihe Jean Fidele amaze kugenda ikipe ikaba reka mbyite ko isa naho ku kigero kinini iri mu bibazo biri kwikemurirwa n'abareyo turacyemera ngo icyo tubanze tukemera ngo niko bimeze siko bimeze ibibazo biri kwikemurirwa n'abareyo
kuva iki kuva Jean Fidèle yagenda wenda nariho nakoresha imvugo itariya nariho ubwo byarabari yari ko byanze kunzaruko hari umugabo byari byaraho oya nariho bye nubundi byakemurwa no amafan club se ntiyatangaga imisanzu rigaho riko netaliza amafan club buretse gato ariko hari igice cy'abareyo kitari kiri muri reyo icyo tukemeranwa hari abareyo bagarutse Jean Fidèle agiye iyo ni realite tujya kuvuga ntibyagutangaza ko nubu ni buretse gato iyo ni realite ariko nawe agiye kuko Jean Fidèle agiye wabwirwa niki oya nawe nonese nuri umunyamakuru kujishwe ku itoroshi yawe je ku giti cyanjye nemera ko uyu munsi abareyo itoroshi kigero cya 98 ku ijana bari kumwe reka mbwire itoroshi yanjye itoroshi yanjye nubwo uvuga ngo bari kumwe uburyo bw'imifashirize ntago ari bumwe ntibungane harabaje erega na mikoro ntabwo harabaje na mikoro ntabwo yaburetse harabaje abandi bagenda biguru ntege nubundi bari basanzwe bagenda biguru ariko ubundi byabyemeranwe muri iyo myaka ko twavuze special team mutukumva ya muri recruitment yavuze ngo tuzatanga miliyoni 10 ntizitahe wenda cyangwa se oya zaratashye birago byari bigoye tukumva ngo fani krebe ziragura muri rekeve tukavuze yabahanda ngabo robe nakirirwa sakuza nahantu hose natwe rebo nidasugaza wewe ati mukanda kanyeri niki bikagorana ariko ko kugorana urwo rwari rwabo ruracyahari rwari ruto nubundi n'uyu munsi uracyari kugorana uvuga ni nkuko nubundi nabo basaza igihe bayoboraga hari igihe yigeze kuza kampanye ya Cedric nubundi nabwo bikagorana ndetse nakunda inyito abasaza ndetse nkunda yanyito kuvuga ngo ko harimo n'abajene nkunda yanyito kuvuga ngo wa mureyo wakundaga mu myaka ine wari waragiye uyu munsi aribona muri rero byari byakomera icyo gihe iyo kampanye ya Cedric abariyo baje no kubabazwa no kuba yarakozwe bikarangira atanaguzwe batahubwo muratwibye muri kutwiba nimbe nahangaha mu irekeve batangije kampanye ye amafaranga ntiyagwira ariko nibuze mu irekeve abo umukinnyi wa Rayon Sports cyewe cyo navugaga niki uyu munsi niba ministeri na RGB babona ko abareyo barimo bararaninga ibibazo byabo themselves ku giti cyabo nta mikoro babahaye siko bimeze ntabwo bari kubabwira ngo ubuyobozi bukore gutya ngo ubuyobozi nabwo hari abari baragiye muri ubwo buyobozi bahagarutse baribonamo ubuyobozi ndetse na fan club zirimo zirakoreshwa uko ikipe ngo baravuga ati umusaruro abonetse aba mu bagabo n'abagore ntabwo baje ngo bakire ku ruhande iy'abagore bavuga ngo ibi ni ibya Jean Fidèle nibyo ubuyobozi bwari buriho iyo kipe barayitaho ikipe y'abagabo bakayitaho umusaruro ukaboneka bigoranye ariko ukaboneka bakakubwira bati no muri projet izo Jean Fidèle yari afite turagerageza tuzikomerezeho yaba gushakira abakozi uko bahembwa yaba gushaka abaterankunga je numva ndi ministeri na RGB narekera aba bantu ibibazo bagakomeza bakabiraninga gutyo bakaba bana kwicara bakavuga bati twitoremo uyobora uzi icyo bita kampanye elektorali kampanye elektorali nyine ni ukwicara ukavuga uti mfite imigabo n'imigambi iyi nzabagurira bisi ndabazanira icyata ku mwaka utaha ikipe igiye kujya ibaha naha ndazana abaterankunga niba tuvuga ni gacinya mfite kampani runaka ndahita nanayikubita muri Rayon Sports irekura ibifaranga cyangwa se niba ndi muvunyi niba iyo kampani elektorali rero muri yemuri bita ama asosiyasiyo ikunze gukurikiranirwa hafi n'izi nzego zivuga ziti aba bantu bashobora kwiremamo niba nabyita ibice bishingiye kuko abantu bagenda biyamamaza urumva ngenda shingira ko uyu munsi ntabwo ibyo bice ndabyibuka bajya ku tandukanye twi iki mu Rwanda avuga ariko muri asosiyasiyo zisanzwe bajya kutwamururaho ibutari kitwa AGINR yari umuryango w'abanyeshuri yari asosiyasiyo nini ni nk'uko kose uko n'abantu biyamamazaga bashaka kukiyobora byari bikomeye cyane biza kurangira bazanye uburyo bwaho bakita n'urusu urumva ahangaha rero no muri aya madini no muri izo za DPR nabo bajya gukemura ibibazo byabo ngo byagaragaraga ko aba banyama asosiyasiyo kwishyiriraho abayobozi byabagoraga bacanagamo cyangwa se bagacagagurana biza kuba ngombwa ko akenshi usanga umuntu uje kuyobora ya ADPR ari umuntu abanya ADPR batazi urumva akaza umudifu hariya haza n'utagira haza n'uti wice kagurira byawe iziki n'injoro agajijamo bari nko mu nama ati wallahi hari n'uwo bigeze
Icyo nacyo igihugu wenda na leta mu gukontrola imiryango. Icyo cyo kibamo, icyo cyo kibamo no mu makoperative n'ahandi basanga. Niba byabananishye. None sugira ngo muryange muryange uririmo idini.